abantu bahunze mu 1996 ubungubu ni bakuru abana babo rero nibo babaye za M23 mujya mwumva nibo bagiye muri izo nyeshamba kubera ko babonaga bari mu buzima butari bwo abajya muri Amerika no muri za Canada na za Norvège na za Australia ni bake cyane ariko indushyi nyinshi ziracyari hano mu Rwanda zibayeho zidafite stati yego Congo yarabanze kandi babakatiye umupaka sinabanyarwanda kandi ku Rwanda rwahindutse atari rwa rundi rwa kera urumva babayeho nk'impunzi bose bari baza tuzaba turi nk'impunzi tugeze ryari yego nibyo rero bituma barwana muri za parti politiki ahubwo rero abanyamurenge bamenye ubwenge bafatanya na bene wabo n'ubundi kuko bakagabara gasangira yego bagakwiye kwihuza kandi nabo ntibigeze bemerwa kuva na kera abanyamurenge abandi bakongwa ntibabemerwa bavuga ngo bazasubira iwabo mu Rwanda bazasubira iwabo mu Rwanda gute kandi Kongo nayo mu muri ayo moko yandi yose niko abanyamurenge tuzaho baturutse nabo bose ntibavuye mu butaka bwa Kongo nabo bafite ibihugu bavuyemo yego muri za Katanga rwoko bwavuye muri za Zambia mu bandandi abandandi bavuye Bugande mu Bunyoro Bunyoro bw'ikigenda za Toro ubwo ko bitwa abandandi baba za Butembo hari nabahemba nabaturutse mu bahima nabaturutse mu bahima ariko abatutsi nibo bahigwa cyane sinzi ikibazo abatutsi batuye muri Kongo n'icyo kintu twakwibazaho Reka none twongere tugaruke kuri Compri kugira ngo umuntu utara kuri iki kiganiro cyabanje yumve Compri y'u Rwanda na iyi Compri y'u Rwanda cyangwa y'abakongomani bavuga ikinyarwanda na bene wabo b'abakongomani uko yatangiye nuko yazamutse kugeza uyu munsi abantu bari kwicwa bazira ko bavuga ikinyarwanda kugeza kuri iyi ntambara ya M23 yafashe bunagana tutirengagije nizabanje ubwo basezeranaga cyangwa bakemeranya ko bagiye gusangira igihugu uko byatangiye ni birebire ubundi amakimbirane duhereye kera cyane wenda mu gihe cy'ababiri y'intana gusa uragerageza kubishyira mu ncamake yego mu gihe cy'ababirigi nta kibazo cyabayeho ahubwo habagerageje kubaho ubumwe bw'abakongomani bavuga ikinyarwanda n'abanyarwanda kubera ko tubona abatware bavuye mu Rwanda nka Bucyana umwe w'umuhenda wagiye gutwara amasisi nyuma ye hakurikirwa na Bideri avuyeho ndumva icyo gihe bonge babisubiza nk'abatware bo mu Buhunde hari umuntu abajije ngo masisi ngo yari y'abahunde oya masisi ntabwo yari y'abahunde abahunde bari bagiraga gace gato kitwaga bwito bwito niko bw'abahunde abahunde bo kwa Karinda na Muvunyi bari bafite agace kabo byo hafi ya masisi ariko atari masisi yose agace gato kitwa mu bwito kagiranye na masisi ariko abari biganje abahunde bari bahari nka 5% ariko nka 95% bari abanyarwanda yego niyo ya miryango twavuze nk'abo bana nabahatwaye twavuze abega bahari babagaji bagiye utamenye igihe bagereyeyo pe hari miryango nzi yabega babagaji bari muri masisi utamenye igihe bagereyeyo hari abega babahenda hari miryango nzi n'ubungu n'amazina navuga nuko bitari ngombwa bahari kugeza n'ubungu hari abacocori bo mu murera bahari batuye kuva kera cyane bo kwa mucocori hariho abene nyamuhanzi bo kwa Ndoba niwe miryango ihatuye muri iyi minsi harimo nabo bandi abo bandi twagiye tuvuga nk'abo bungura abagesera barahari barahari cyane abacyaba nabaha mu gihe cy'ababirigi nta kibazo cyabayeho none intambara ya mbere yabayeho abatutsi bahigwa mu gihe cya Murere ngo nabivuze Murere akaba yari umwe bari bashyigikiye Lumumba yari na ministre mu gihe cya Lumumba muri 1964 Murere yashatse guhorera Lumumba cyangwa se nawe kurwanya Mobutu yego icyo gihe rero kubera ko yakoze yagishyizeho inyeshyamba ze icyo gihe abanyarwanda bamwe bari barabaye impunzi bamwe bagiye mu ndi za nkambi zabibwe n'ahandi abasore bamwe rero bajya kumufasha bagira ngo wenda nazafata ubutegetsi azabafasha gusubira iwabo kubera ko Murere yari umwe na Lumumba kandi Lumumba yari yarafatanyije na Rudahigwa yari inshuti ya Rudahigwa ari inshuti ye bumvikana kandi bafite vizio imyumvire imwe icyo gihe rero Murere kubera ko yafatanyije n'abo batutsi bahunze bo muri 59 urubyiruko cyane cyane b'abasore byatumye Mobutu arwanya abo batutsi bo muri Kongo icyo gihe n'abandi bakongomani yego icyo gihe rero Mobutu amaze gufata ubutegetsi neza yatsinze Murere ubutegetsi bwabaye bwiza cyane abatutsi barahumeka cyane Mobutu we ntiyitaga ku gucamo amoko ibice kubera ko nayo bavuga ngo ni umunya Centrafrique n'ese si umuzayire gucyaza umukongomani icyo gihe ibyo rero nayo byatumye rero nawe atita ku moko y'abakongomani iyo ariyo yose uwo ariwe wese washaka gukoranaga nawe barakoranaga nibwo tuza kubona ko yahaye ubuyobozi bwa presidence abo umunyarwanda witwaga Bisengimana tuvuga
umunyarwanda kubera ko turi kuvuga Kongo ntibumve ko ari umunyarwanda waturutse mu Rwanda. Oya, wewe n'umunyarwanda 59 bize Imana bari n'umuganzu atandukanye n'abandi. Nta nubwo ari wa wundi. Oya, wewe n'umunyarwanda numva n'umunyarwanda wino rwose. Icyo gihe rero cyamurele abanyarwanda baratotejwe habaye intambara ya kanyarwanda mbi cyane rwose abantu barishwe baratwikwa bararaswa. Iyo ntambara yitwaga kanyarwanda. Iyo ntambara yitwaga kanyarwanda muze 64. Ibyo byatumye rero abanyarwanda bari impunzi muri Kongo benshi bava muri Kongo. Yego. Twavuze ariyo mpamvu uzajya usanga abanyarwanda bamwe baravuze ngo twavuye mu Rwanda duhungira i Kongo. Kongo muri icyo gihe cya kanyarwanda nyine bahita bava Kongo bakajya nk'i Burundi cyangwa i Buganda. Yego. Abantu babaye impunzi mu bihugu bitandukanye. Yego. Noneho Murere atsinzwe Mobutu agiye ku butegetsi neza, amaze kwigarurira ubutegetsi neza, we ntihita kuri ibyo bintu by'amoko. Abantu bose akajya baha imyanya kurikije ubushobozi bwabo n'inyungu babonamo za politiki. Niho tuzakubona abanyarucuru nka ba Rwakabuba barabaye abaministre. Yego. Tubona na Bisengimana aba directeur de cabinet wa Mobutu, umuyobozi wa presidence wa Mobutu, n'abandi n'abandi. Icyo gihe abanyarwanda barahumetse, n'abavuga inyarwanda bose muri rusange muri Congo biza kugera ejo muri ntambara y'inkota ni muri mirongo FPR itangira muri za 2017. Yego. N'abakongomani bavuga inyarwanda rero nabo byabagizeho ingaruka, bituma nabo bamwe bashyigikira abahutu abandi bagashyigikira ngo abatutsi ngo bashyigikiye FPR. Abandi ubwo bakaba bari ku ruhande rwa Habyarimana. Birumvikana. Icyo gihe rero na Kongo n'abakongomani benshi bashyigikiye Habyarimana kubera ko bavuga ko ari ababantu bose. Yego. Muri icyo gihe rero abahutu muri Kongo bashinze niba ari ishyaka niba ari ishyirahamwe ryitwaga Magrivi ryo kurwanya abatutsi n'abatutsi nabo birwanaho amakimbirane y'amoko y'abahutu n'abatutsi muri Kongo abaho icyo gihe mu gihe cy'intambara yo kwibohora ku Rwanda, ariko nabo bahutu muri Kongo bafashijwemo n'abandi bakongomani. Yego. Atanga abazayirwa b'icyo gihe kubera ko baravuga ngo bose niba ngo ni ababantu. Noneho nyuma iyo ntambara ikomeje gutyo FPR ifashe ubutegetsi, abantu bamwe bahunze bakoze amarorerwa hano muri genocide n'abandi bahunze muri Kongo mu mashyamba ya Kongo, nabo bageze muri Kongo bahitanye kiriko cyose umututsi. Yaba ari umutusi wahungiyeyo cyangwa ari umutusi wo muri Kongo ba muri babandi kavukire bakatiye imipaka, uwo bashoboraga kwica baramwicaga. Rero ibyo rero nibyo byatumye abantu bamwe batahuka, abatutsi bamwe baratahuka, kugeza igihe ingabo z'inkotanyi zongeye gusubira muri Kongo mu ntambara ya mbere ya Kongo. Yeah. Bajya gucyura abazampunzi no kurwanya FDLR n'Interahamwe. Icyo gihe rero no gukuraho ubutegetsi bwa Mobutu. No gukuraho ubutegetsi bwa Mobutu muri icyo gihe, muri icyo gihe muri 1996 gutyo. Icyo gihe rero byabayeho abatutsi bo muri Kongo bishyize hamwe bafashanya na Norande Zire Kabila mu kintu gitwe muri politiki yitwaga AFDL. Ubwo wenda tubyumve bari twavuga ko bari mu nce eshatu, Norande Zire Kabila afatanyije n'abakongomani b'abatutsi. Yego. Yego, bari baranafashije u Rwanda guhora u Rwanda ndetse n'abanyarwanda na support y'abanyarwanda. Yego. Bagenda ari ayo makipe atatu agiye gucyura impunzi, gutsinda Mobutu no gutsinda Interahamwe. Yego. Babigiraho rero icyo gihe niko cyo tubona cyo abatutsi muri Kongo n'abanyarwanda muri rusange bo muri Kongo bagize amahoro. Nyuma nanone Kabila ageze ku butegetsi nawe arabigarukana ntiyumvikana nabo. Yego. Amaze kutumvikana nabo bongera barahigwa none abatutsi bo muri Kongo. Icyo gihe Kabila afatanyije n'Interahamwe. Yego. Bahiga abatutsi bo muri Kongo. Turaza kubona abatutsi bamwe barishwe baratwikwa, abandi kuba amahirwe icyo gihe bagiye hanze. Izi muzi zijya tuvuga ngo zijya muri za Amerika naho icyo gihe imiryango mpuzamahanga yafashije abatutsi bamwe kujya hanze. Ariko kuko reka tubyumveho icyo tunabivugeho, izi mpunzi ziri mu Rwanda zikunda kujyanwa muri Amerika ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye, ni impunzi za Kongo, ni nabahe nabo batutsi? Nabo batutsi b'icyo gihe kubwa bahunze icyo gihe bahunze Interahamwe, cyane cyane bahunze Interahamwe zageze muri Kongo muri icyo gihe zimaze gukora amarorerwa hano mu Rwanda. Zageze muri Kongo nabuze zihiga umututsi cyitwa umututsi wese. Icyo gihe rero niko tubona ko abatutsi benshi muri Kongo bahunze bahungira mu Rwanda, bahungira ni Bugande n'ubundi Bugande bariyo. Uzabasanga mu nkambi z'ibyumba, ubasange mu nkambi zo ku Kibuye. Abo ngabo nibo bajya hanze. Bamwe banoherejwe Ikirehe nanone. Ni Kirehe. Bagenda boherezwa ahandi. Urumva muri za 95 abantu bahunze muri za 95 96 ubu ngubu ni bakuru. Abo bana babo rero nibo babaye za Mventura mujya mwumva nibo bagiye muri izo nyeshyamba kubera ko babonaga bari mu buzima butari bwo. Abajya muri Amerika no muri za Canada na za Norvege na za Australia ni bake cyane, ariko indushyi nyinshi ziracyari hano mu Rwanda zibayeho zidafite stati. Yego. Kongo yarabanze kandi babakatiye umupaka
sinabanyarwanda kandi kuri urwanda rwahindutse atari rwa rundi rwa kera urumva babayeho nk'impunzi bese baribaza tuzaba turi nk'impunzi tugeze ryari yego nibyo rero bituma barwana muri za parti politiki muri cyo gihe cyo cyakabira amaze gufatanya n'interahamwe barwanya abo batutsi rero nibo bahunze nabo bituma bashinga ishaka ryabo ryo kubarwanira ryitwaga RCD Goma RCD Goma igezeho yageze yarwanye muri za 1990 indwi yagiye muri za 1998 yego igera mu 2006 ubwo habaga amatora muri Congo icyo gihe yari yariyunze na Joseph Kabila kubera inyungu za politiki mu masezerano bakoreye muri Afrika y'Epfo yo muri Sunset bavuga amasezerano ya Sunset icyo gihe yego nibwo tubona icyo gihe Congo yategekwaga n'aba vice president bane harimo Bemba Jean-Pierre Bemba Azarias Ruberwa witwa Herodian Ndombasi n'undi nibagiye izina rye yego bari bane bose bakungiriza Joseph Kabila amaze gutsinda amatora rero muri 2006 rero yahise abakuraho bose hanyuma abantu bamwe muri RCD Goma abo banyarwanda baharanira inyungu z'abanyarwanda bo muri Congo bamwe aranabagura nk'abazari asubirwa atajya muri guverinoma ya Kabila abandi ikindi gice kitumvikanye na Kabila gishingisha akagize ga CNDP CNDP niko yavutse muri 2006 nyuma y'amatora ya 2006 yego bararwana kugeza 2009 bamaze kurwana bemeranya bakorana amasezerano bakorana amasezerano ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatatu 2009 muri iyo CNDP rero nabwo ya gatatu ni ya 23 itariki ya gatatu cyaya 23 itariki 23 z'ukwezi kwa gatatu yego 2023 ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa gatatu 2009 2009 yego kuri Goma basenyeye amasezerano hagati ya leta ya Kinshasa n'ishyaka rya CNDP bumva igifaransa kugira tubibumvishe ni 23 mars 23 mars 2009 2009 noneho rero muri iyo CNDP rero bumvikana amasezerano ariko ntiyubahirizwa yose ijana ku ijana bituma igice kimwe cyane none cya CNDP kijya kuri Kabila ikindi gice kitumvikana kibashinga muvuma yabo yitwaga M23 bavuga ngo twebwe ntabwo ibyo twasezeranye byose mwabiduhaye kuko muri ayo masezerano hari harimo kuvanga ingabo kubaha imyanya y'ubutegetsi gucyura impunzi kurangiza intambara za FDLR zigasubirwaho mu Rwanda n'izo nterahamwe zose byose ntibyagerwaho ijana ku ijana bituma rero igice kimwe cya CNDP uretse igice cyagiye muri guverinoma kifatanya na Kabila ikindi gice kibyariye ishyaka rya M23 mbese CNDP ni igice cya habanje RCD Goma yego RCD Goma ikikamo kabiri bamwe bemera Kabila abandi ntibamwemera bataramwemeye bashinga CNDP CNDP nayo ibanwira rwana bamaze kumva CNDP tujye tuyihuza na Laurent na Laurent byumvikane neza CNDP rero nayo igice kimwe cya CNDP cyumvikana na Kabila ikindi gice n'icyumvikana na Kabila kubera ko babonaga amasezerano yose ya 23 mars batarayubahirije bashinga ishyaka ryabo ryitwa M23 yego nibwo nayo yarwanye kuva za 2009 kugera yo kwibutsa ya masezerano yo kuri 23 mars yo kuri 23 mars bibaho ngaho rero M23 irarwana kugera 2012 bemeranya ibintu runaka ko bagiye byose basabye bagiye kubikora baravuga ngo muwe mutuje tujye kubasubiza yego mu myanya muze tuvange ingabo zivange ingabo za M23 zivange n'iza leta abapolitisi banyu baze tubahe imyanya mu butegetsi muzanye tuzicyure M23 yongera irabyemerera ategereza yego kuva rero mu 2013 bari bategereje bari maze iminsi batarwana bongeye rero kubura umutwe muri iminsi babona ko ibyo basabye bimaze imyaka myinshi bitubahirizwa barategereje ngo bishyire mu bikorwa ntibyashyirwa mu bikorwa niho bongeye kubyutsa intambara muri iyi minsi niyo namara turi kumva yego muku rero mu kubyutsa izo ntambara nibyo bituma n'abandi bakongomani rero bose ntibamenya ibyo byose bigatuma ugasanga abantu abaturage barabihomberamo baranganye ugasanga nk'ubwoko bundi bw'abakongomani burwanyije ukitwa wese umuntu uvuga ikinyarwanda muri Congo yaba ari umuhutu yaba ari umututsi harugo bigera bikaba abahutu n'abatutsi muri Kongo bagahigwa ahubwo bigera bikaba abatutsi gusa muri Kongo bagahigwa bavuga ngo bashyigikiwe n'u Rwanda yego nibyo ngibyo rero niko bimeze no muri iminsi twibutse ko n'abanyamulenge nabo ari igice cy'abanyarwanda bavuye mu Rwanda kera cyane bafata agace ka Mulenge ariko bo bakaba bari kure cyane ya Norukivu na Sidikivu niyo mpamvu bameze nk'abitaruye n'ubundi abanyamulenge uzajya ubona
kuko kubimuringo kugira amasisi na rucuru byo birafatanye ni gice kimwe kandi binafatanye bifitanye impaka no Rwanda ariko murenge yo ntago ifitanye impaka no Rwanda niyo mpamvu uzumva hari abanyamurenge bashyigikiye mu Ventura n'abatayishyigikiye ariko abenshi ntago bashyigikiye kubera ko bababurango nimo muduteze ibibazo kubera ko iyo Ventura iyo irwanyiye uburenganzira bwabo yego nabo kongomane bakabarwanya bakarwanya kitwa imyanganda yose nabo nibamenya kubatandukanye nabo bagenderamo ahubwo rero abanyamurenge bamenye ubwenge fatanya na bene wabo nubundi kuko akagabaragasangira yego bagakuye kwihuza kandi nabo ntibigeze bemerwa kuva nakira abanyamurenga abandi bakongomani ntibabemerwa bavuga ngo bazasubira iwabo mu Rwanda bazasubira iwabo mu Rwanda gute kandi Kongo nayo mu murayo moko yandi yose niko ari abanyamurenga tuzaho baturutse nabo bose ntibavuye mu butaka bwa Kongo nabo bafite ibihugu bavuyemo yego mu muri za Katanga rwoko bwavuye muri za Zambia mu bandandi abandandi bavuye Bugande mu Bunyoro Bunyoro bw'ikigenda za Toro ubwoko bitwa bandandi baba za Butembo n'abahema nabo baturutse mu bahima ariko abatutsi nibo bahigwa cyane sinzi ikibazo abatutsi batyo muri Kongo icyo kintu twakwibazaho ukiteka ryose bahigo yo bindimirije wumva kuva ku bwa murere ko ngimaze kubona ubyigenge bararwanye kumwamo butwenda hari ivangure ko mu butere yarabaye ibyangombwa yaravuze ngo umuntu wese wabaye muri Kongo kuva Kongo iba Kongo yego nkosore no mukiganiro navuze ubushize ko Kongo yabaye ya Leopold mu 1860 ari mu 1885 nibwo Kongo yabaye ya Leopold wa kabiri wabiri yitwaga Etat Independent du Congo ni Independent State of Congo independent kuko yari umutungo bwite wande wa Leopold wa kabiri yatangiye ari Etat Independent du Congo burangiye ibantu barabaye Congo Belge Congo Belge kuva mu 1900 kugeza ihagwe ubwigenge muri 1960 yari Congo Belge ivahiba ivuye ko ibari muri vera ba Republique du Congo imyaka mike ya cyane kuva mu buta kifata ubutegetsi bigeze muri 71 ayihindura Zaire yego Zaire baho igira muri 1997 mu buta vuyeho rero hagiye rurandeze Kabila ayihindura Republique Democratique du Congo iyo dufite ubu ngubu byiza cyane uvuze kuri yari Congo Belge yabanje kuba Etat Independent du Congo ari umutungo bwite wa Leopold wa kabiri w'Ababiligi Leopold wa kabiri w'Ababiligi ayihaye igihugu yego ababirigi agiharetse yihaye guverinoma ya Ntuza y'Ububirigi iba Congo Belge Congo Belge ariko aho muri Congo Belge niho nshaka kugira ngo dusobanurire ikindi numvise cyabaye ho Rwanda Belge Rwanda Belge urakoze cyane bamaze gukata imipaka Rwanda Belge ntago ari uru Rwanda rw'ubu ngubu abantu babyumve neza Rwanda Belge ni igice cy'u Rwanda cyometswe kuri Congo Belge yego bamaze gukata bya bice by'u Rwanda byahawe Congo byabaye Congo byizwe Rwanda Belge Rwanda Belge byabaye Rwanda Belge mu 1900 mu kwezi tariki habayeho amasezerano hagati y'abakoloni bakorenzaga karere turimo ariyo Ubudage ubu Bubiligi n'Ubwongereza Ubwongereza nabo bwaramanutse bugira ku birunga bushaka ibirunga n'abadage bava Tanzania bagira mu Rwanda nabo barakomeza bashaka ibirunga n'ababiligi bava kuri Ocean Atlantic nabo baraza bose bashaka ibirunga u Rwanda rero rwabaye hagati bituma rero bakora inama kugira ngo bige neza uko bagabana u Rwanda inama yabereye mu Burusire mu Bubiligi tariki 14 z'ukwezi kwa gatanu 1910 ariko process yo kubikata yo kubyandika yo kuzenguruka gupima byose byarangiye mu 1912 neza neza nigo umupaka biswe ko wakaswe ariko abanyarwanda bari muri Kongo ntibari babize ibyo bintu ko byabaye baje kumenya neza nyuma y'intambara ya mbere y'isi abadage bagiye abadage bamaze kuva mu maze Rwanda Belge Rwanda Belge rero Rwanda Belge ni territoire amasisi na rucuru wenda n'igice kimwe cyo kwitambi aba babirigi bafashe ubwo bazi neza ko ari Rwanda batwaye bazi ko abadage bari mu Rwanda ariko nabo bazi ko bafite igice cy'u Rwanda batwaye icyo gice rero cyabo batwaye bakita nabo ni Rwanda Belge nkuko bagize Congo Belge bongera bomekaho ko kake kamasisi na rucuru n'igice gitoya cyo kwitambi muri karehe byose nibyo bise Rwanda Belge bivuze ko ari territoire y'u Rwanda ifitwe n'ababirigi bari babizi ubwabyo bari babizi kuko naba batwaye ni kubabwira n'ababirigi babanditse uko babisanze bimeze bavuga ko batwaye igice cy'u Rwanda bakita Rwanda Belge ibyo bitandukanye ni byaje kuba nyuma Société des Nations SDN yaje gusimbura ONI ONI ya kera icyo gitwaga SDN yaje guha ububirigi u Rwanda
n'uburundi babaho urwanda n'uburundi nabyo byomeka kuri Congo Belge nimba tuzasanga babiri bari bafite koloni yitwaga Congo Belge Rwanda Urundi ariko bitandukanye na Rwanda na Rwanda Belge Rwanda Belge ni territoire gusa ni masisi na rucuru ni gice kimwe cyo kitambi na Goma tuvuge Ngoma na Nyiragongo igice territoire Nyiragongo ibyo bice nibyo byiswe Rwanda Belge nka Congo Belge byiza cyane ugira twibutse byari bihugu bingahe byateranyijwe kugira ngo bibyare Congo y'uyu munsi ibigo byateranyijwe ubundi abantu bavuga Congo ifite indimi 400 ariko ibihugu bavuga bifite statut ibihugu kugira ngo ikintu kitwe igihugu kigomba kuba gifite umutware uzu cyangwa umuyobozi uzwi cyangwa umwami gifite ururimi ruzwi gifite imbibi zizwi gifite n'umuco wabo watandukanye n'abandi bantu kuryo ubushobora kwidentifikanya ngo ahantu ni igihugu runaka Congo rero yafite ibihugu bifite abo bame abashefu kutimye babo 245 245 niyo mpamvu rero dashobora kuvuga ngo ngo Congo yahozeho na mbere yaho oya kubera ko nushobora kumbwira wari president wa Congo cyangwa umwami wa Congo yose ninde mu 1700 rugero ninde ntawe ariko urasanga abantu bo bafite umwami wabo icyo gihe abakongo muri bakongo ibungu ngo nogerageza kubyitiranya bari bafite umwami wabo abaruba abakasai abatetera abafurero abashi abahavu abahunde ndwaragaraga ho gato abandandi bo bafite umwami wabo utoduhugu twose dufite abashefu nimwe ngubuko ngifite abashefu kutimye babo gira wenda babyumve neza nkuko uyu munsi mu Rwanda tuvuga tuturwanda rwari urwanda rwa gihanga rukagira ingoma y'ingabe yabo karinga narwoga ingoma yabo karinga narwoga hakaba ubugesera bwari bufite nsoro akabaho na niki gisaka cyakimenye reka mushimire tunasoreza hanga ikiganiro tuzakomeza nibindi bijye bitandukanye mbwire abakunzi bacu motore jiriye tuzaduhora na kenshi mu mateka ndetse n'ikibazo mwagira mu mateka mwakitubaza tukazakiganira ubutaha urakoze cyane.